nyuma yo ku mirimo yo kubaka umuhanda wa kaburimbo mushubati nkomero nkora itangiye abaturage batuye mu murenge wa Boneza n'abafite ibikorwa by'iterambere birimo amahoteli ndetse n'inganda zikawa n'ibindi barimo barasaba ko uwo muhanda wakomeza kuko aho uzagarukira hazaba hasigaye ibirometero 8 gusa kugira ngo ugere muri ibyo bice birimo amahoteli bakavuga ko rero bari bakwiye kugeza uwo muhanda aho hantu nabo bakabona iterambere rigendanye n'uwo muhanda kuko ari naho hanagaragara ibikorwa remezo birimo amahoteli n'ibindi mugenzi wacu Afrodis Muhire aratubwira ibindi. No muhanda warumaze imyaka itari mico utekerezwa bikanavugwa ko ugiye kubakwa ariko ntibikorwe. Gusubo imirimo yo kushyiramo kaburimbo yaratangiye aho abawukora bahereye muri centre y'ubucuruzi ya Nkomero. Ibyishimo ni byose kubatuye aho uyu muhanda uzanyura ari nako bashima leta y'u Rwanda. Ya cyane rwose. Ariko biratunejeje rero. Twagendaga bitubunye ariko ubu tujye kugenda bitworoheye. Hagendaga amafaranga menshi kuva hano njya mu Nkomero wishyura cy'5 mbuye kwishusha. Ariko none none yada kaburembo ntabwo urumva igiciro kizagabanuka. No muhanda uzanyura mu bice by'icyaro gusa byo mu mirenge 6 muri 13 igize akarere ka Rutsiro uri kubakwa bugufi cy'aga cyakivu hari naho ndetse uzabugera ku nkombe zacyo uzanyuzwa mu bice byeramo kawa urutoki ibigori n'ibindi bihingwa abaturage bahutegerejeho guhindura ibice uzanyuramo bikegereza kuba umugi. Ni byiza kubera ko kugenda byari ikibazo no kubona ibicuruzwa byari ikibazo. Twebwe iyo ukeneye ibintu iyo bivuye Kigali bihagarara mu Nkomero bigasaba ko tubishyira ku magare bikabona bikatugeraho hari ibyangirika cyane turishimye kuko nibura imisaruro yacu izajya igurishwa neza na hano hagendwe cyane kurusha uko hagendwa aka gace by'umwihariko kuko ku nkengero z'ikivu kabamo ikawa kabamo n'ubwo bukerarugendo navugaga umuhanda rero uje wari utegerejwe kugira ngo nzavane ikawa hano toni 10 nzigeze kuri kilometre 2 binsaba ko zitwara inshuro enye nkora chargement nkakora déchargement nkagaruka nkakora chargement déchargement nkabigira inshuro enye. Ariko uyu muhanda uzakatira mu murenge wa Boneza werekeza ahitwa Nkora ni ku ntera ya kilometero 8 uvuye mu gace karimo ibikorwa byinshi by'iterambere bikunze kuganwa na ba mukerarugendo batari bake. Ibyo birimo nk'amahoteli, inganda za kawa, inkombe z'umucanga zo ku Kivu, ibitaro binini biri kubakwa ha Iboneza, amashuri n'ibindi. Profeseri Kubwimana Krizoroge uhafite bimwe muri ibi bikorwa ndetse n'abandi baturage baho bavuga ko nabo batekerejweho iyi kaburimbo ikagera ku bikorwa byabo byakongera ishoramari nini rihakorerwa. Intambamyi cyane ahangaha n'ahantu nabagwiye ko hari tumaze kugera ku byumba by'amacumbi mu mahoteli yacu ahangaha birenga 100. Ndashyizemo uburyo bwa camping mu ruzi za plage nziza dufite zafata abandi benshi tudashyizemo ibintu by'imikino za evenement zishobora kuba organize hano ariko nta muhanda wa kaburimbo n'imbogamizi kugira ngo uzagera aha ngaha uvuye mu Nkomero bigufata iminota 35 kuri kilometro 10 gusa. Umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Madame Kayitesi Dative atangaza ko igice aba baturage basaba nacyo RTDA yabemereye ko kizakorwa ku buryo nta gihindutse kizarangirira rimwe n'ahandi uyu muhanda uzagana. Tubona ko naho hakeneye umuhanda ubwo twahasuraga rero habayeho kuvugana na RTDA niba hari icyo badufasha baratwemera ndetse ubu ngubu nayo inyigo irimo irakorwa naho batwemere ko bazahadukorera kugira ngo bari abaturage bari hariya ndetse n'abashoramari nabo bave mu bwigunge. Mu cyifuzo cyacu twumva ko byazarangira rimwe uza ari umuhanda wa kabiri wunganira Kivu Belt waje ari igisubizo mu karere ka Rutsiro. Ni umuhanda uzuzura mu mezi 15 ari imbere ukaba ureshya na kilometero 41 ukazatwara miliyari zisaga 19 z'amafaranga y'u Rwanda. Uzanyura mu mirenge ya Mushubati, Musasa, Mushonyi, Gihango, Kigeyo na